Ndagusakuza dutarame. Ubundi gusakuza byari umuco nyarwanda, aho abakuru bataramiraga abato mu bisakuzo n'imigani. Sakwe sakwe, ngira umugozi nkawutahiriza ntiwuzure. Ngira umugozi nkawutahiriza ntiwuzure. Inzira. Nagutera umuriro uzimya undi. Nagutera umuriro uzimya undi. Igishirira kiguye mu mazi ashyushye. Navutse mpinnye urutoki. Navutse mpinnye urutoki. Umugondoro w'ibishyimbo. Ubwo twicaye hano haraza umuntu aduhamagare. Ubwo twicaye hano haraza umuntu aduhamagare. Ibitotsi. Inkoni yanjye nyibyaza amazi, nashaka nkayibyaza amabuye. Inkoni yanjye nyibyaza amazi, nashaka nkayibyaza amabuye. Igisheke. Igira hino nshuti. Igira hino nshuti. Ikiringiti. Gahanitse ari keza. Gahanitse ari keza. Inyegamo y'umusore warongoye. Mpagaze inaha ndasa kwa Myasiri Burundi. Mpagaze inaha ndasa kwa Myasiri Burundi. Umurabyo. Ni jye muzindutsi wa cyane, hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye. Ni jye muzindutsi wa cyane, hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye. Umutego. Nciye inkanda mpirika n'inkingi. Nciye inkanda mpirika n'inkingi. Urukoma n'insina. Bihindira ikuzimu. Bihindira ikuzimu. Inkono y'amapfa. Ndi umwe nkatunga benshi. Ndi umwe nkatunga benshi. Imana. Uwagaca yaba ari umugabo. Uwagaca yaba ari umugabo. Kubuza umuryi kurya. Abasore b'i Gisaka barasana bakiri bato. Abasore b'i Gisaka barasana bakiri bato. Isusa. Fata utwangushye tujye kuvoma iriba ridakama. Fata utwangushye tujye kuvoma iriba ridakama. Ishuri. Ayi, ayi. Umukobwa ubonye iwabo hashya. Aka kagabo kahina so. Aka kagabo kahina so. Icyanzu cyangwa ubunyereri. Ngenda gahoro ariko nzagerayo. Ngenda gahoro ariko nzagerayo. Igikeri. Niba wabikunze andika tuzasubire muri comment. Ngira umugozi nkawutahiriza ntiwuzure. Ngira umugozi nkawutahiriza ntiwuzure. Inzira. Nagutera umuriro uzimya undi. Nagutera umuriro uzimya undi. Igishirira kiguye mu mazi ashyushye. Navutse mpinnye urutoki. Navutse mpinnye urutoki. Umugondoro w'ibishyimbo. Ubwo twicaye hano haraza umuntu aduhamagare. Ubwo twicaye hano haraza umuntu aduhamagare. Ibitotsi. Inkoni yanjye nyibyaza amazi, nashaka nkayibyaza amabuye. Inkoni yanjye nyibyaza amazi, nashaka nkayibyaza amabuye. Igisheke. Igira hino nshuti. Igira hino nshuti. Ikiringiti. Gahanitse ari keza. Gahanitse ari keza. Inyegamo y'umusore warongoye. Mpagaze inaha ndasa kwa Myasiri Burundi. Mpagaze inaha ndasa kwa Myasiri Burundi. Umurabyo. Ni njye muzindutsi wa cyane, hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye. Ni njye muzindutsi wa cyane, hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye. Umutego. Nciye inkanda mpirika n'inkingi. Nciye inkanda mpirika n'inkingi. Urukoma n'insina. Bihindira ikuzimu. Bihindira ikuzimu. Inkono y'amapfa. Ndi umwe nkatunga benshi. Ndi umwe nkatunga benshi. Imana. Uwagaca yaba ari umugabo. Uwagaca yaba ari umugabo. Kubuza umuryi kurya. Abasore b'i Gisaka barasana bakiri bato. Abasore b'i Gisaka barasana bakiri bato. Isusa. Fata utwangushye tujye kuvoma iriba ridakama.